mutoya wo gusezera hanyuma rero tuze gukomeza izindi gahunda zose zirakomere ziriye ariko tukaba tubuze ngo dukomeye dukomere twese dukomere wihangane kuko ni ubwenzi bw'abantu bose nta yindi nzira iyo haba indi nzira ubwo babakire baba barayishatse baba banyuramo ariko nta yindi nzira nta yindi ihari keretse iyo guca muri ubu gupfa Yesu Kristo niwe wabaye umuganura niwe wa mbere niwe watubimburiye niwe wabaye uwa mbere Bibiliya iravuga ngo niwe muganura warasinziriye muri Kristo wose niwe wafashe iya hariho bagenzi bacu batakiriho none bamwe muri bo bazizi inkota z'akarengane abandi nabo bazizi indwara zitandukanye abandi bararyamye barasinzira abo bose Nishuti na wabandi mbele
Thank you.
Oh,